Undi yabishyizemo amakoti isugiye. Undi yabishyizemo amakoti ugiye. Basohotse njye kuganira n'abandi bagabo. Usohotse njye kuganira n'abandi bagabo. Wambaye ikoti se? Wambaye ikote? Wakira mugeni nambaye ne? Ikoti rirakugera ko uri umugabo. Kandi mu by'ukuri kuba umugabo udafite n'igiceri cy'atanu mu mufuka birakomeye. Rero mugiriye inama ndumva ikoti warikuramo ahubwo ukicara n'ukaguma hano mu rugo. Dore ko njye nari ngiye no kugenda kandi hari imirimo myinshi ikenewe gukorwa, dore n'inzira asa nabi, ngukorope, na biriya byombo ntabwo byari byoga. Shishaho amazi. Reka njye gukora, usigara ubikora kubera ko nta mafaranga ufite. Hato nukenera kumfasha ntabwo ushobora kubona ko yagufasha wambaye amakoti ugenda ugaragaza nkaho uri umugabo kandi mu mufuka nta kintu kirimo. Byiza cyane rero kubera ko nta kazi ufite nta n'amafaranga. Umva wasigara ukoropa ahangaha ukoza ibyombo ugahanagura byaba na ngombwa ugateka. Kubera ko njyewe ndagiye gushaka amafaranga. Akoze sheri. Wende? Sheri. Ntabwo kiri wese? Igifu kirabisya se? Kuba nafite akazi muri no minsi. Nibyo byambana ko ndi umugabo hano mu rugo? Yes. Nakuri ngo no kwambara ikote? None se urambara ikote ufite amafaranga. Umugabo wambara ikoti ni umugabo ugiye ku kazi. Ufite inama agiyemo. Ugiye muri business. Ufite ikofiri byimbi. Ariko nta kintu n'iki na kimwe ufite. Gute wakwambara ikoti urimo urasebye uwo mwambaro? Kereka naritiye ariko ni iryanjye naguze amafaranga nakoreye ko ntafite akazi ndumva atari byo byatuma njye ntambara ikote niguriye. Ikinyarwanda ndi kuvuga nizere kuri ko cyumva. Aho kugira ngo ujye aho ku muhanda ngo mu nshuti zawe ujye guta umwanya n'igihe utagiye kwinjiza, icara hano ukora ibyo ukora ngiye gushaka amafaranga kuko bisa nkaho byakomeye. Ntabwo sheri ndumva atangiye kurengera. Ntabwo ndengera, ukuri kurababaza. Ndumva utangiye ugeze kure cyane rwose. Kuba ufite akazi muri no minsi ngiye ntagafite ntabwo bivana yuko genda umugabo wawe cyangwa se nakagombye kuba nitwa umugabo mu muryango, sibyo? Ngo mvanemo imyambaro niguriye, gende nambaye uko ushaka, musigarana ngo noze ibyombo, ngo hariyo ngo ningire ibindi ushaka ngo n'ibiki. Reka mbanze mubaza ikintu kimwe. Ubundi ibimenyetso bigaragaza ko uri umugabo n'ibiki? Wenda tuve kuri wowe umugabo nyamugabo. Asiko shyira mu bizamini ndagira ngo nguhe ukuri ibyo ndi kukubwira ubyumve nk'ukuri. Icya mbere nzi ni ugufatisha ibintu nk'umugabo. Kwita ku mugore, kwita mu rugo, ku bana, ko ntacyo ushoboye. Ushatse kuvuga ko nacyuza inshingano zanjye uko bikwiye? Zirazuzuza. Kandi buzuzuza muri 50 ahangaha njye gukora shopping. Oya ariko kuba stoke wenda nibura mvuze 50. Umva dia winyurira ryo sibyo? Kuba ntafite 50 none ahangaha byo kugwa kugira ngo ujye gukora ibyo ushaka ntabwo bivana yuko giye naretse gukora inshingano zanjye. Byemere urakenye. Ya ndabizi ko nkenye. Kandi buri mugabo akenye mu mufuka cyena no mu mutwe. Warikiye aho ngaho ko nakumvishe. Noneho rero nkundiye mu byubahiro byanyu mwabagabo mwe. Mwakora mikoti mugakoropa. Nagufasha ari gukorera. Ariko shereka mbwira ikintu kimwe sibyo? Kabone n'ubwo meze gutya muri iyi minsi. Uri kunyumva? Ayo mafaranga uvuga narayatunze sibyo? Niyo yatumye unanyemera, niyo yatumye uzana mu rugo rwanjye sibyo? Iyo nzo kuba ntayafite ntabwo waranyemeye, nta nubwo waraje. Uko yagiye rero
niko yagaruka. sheri ari umugabo ntabwo yihabwa intebe sibyo sigara woza ibyombo ndaje. Wow, mureba se uri umugabo mwiza tangira akazi. Umuntu ukomanga gutyo ni nde? Papa. Sava. Nanjye muone. Ande papa. Yambi. Nzemute. Sava kinga. Pa. Vite. Sava. Umeze mute mwebwe se? Tumeze neza sava. Bisava? N'amasani mu ntoki. N'ibyanga. None se bite byanyu ko muje bigenze biti? Ko nzi ko mutarafunga nta n'ikibazo kidasanzwe cyabaye ku ishuri. Mukamuje. Papa baratwirukanye. Papa. Bagize bate? Baratwirukanye. Babirukanye iki se? School fees. Ntabwo tubizi. Ni school fees pa kikubeshya. Ni school fees? Yego. None se ntitwishyuye se? None papa ntangiye no kuvugishwa. None master ko yatwirukanye twanamusobanura tukamubwira tuti hamagara papa uvugane nawe abohereza amafaranga twe tugume hano twiga dore bagiye no gutangira ama examen ntiyabyumva aravuga ati ni mutahe. Ubwo rero sinzi. Ariko se aba master nabo biki gihe ko umuntu yari iki gice amafaranga ntaba yarabona iki gihe ku gihe nkuko twabivuganye ahita birukanya atanampamagaye. Mwebwe se kuki mutamubwiye niko? Kuki mutamubwiye ngo abaye telefone mu mpamagare? Akose pa ko yaje ameze nk'umusazi avuga ntago ari twerega yirukanye twenyine. Yirukanye n'abandi. Ese ubundi wishyuye igice? Twishyuye igice ariko nari hafi kuzabohereza andi mafaranga. Nase byagenze gute ko wishyuye igice? Papa ibyo tubyihore ko icyo ufite isano mu ntoki. Yegura. N'ibyambo. Ni mukoze ibyombo nyine. Koza ibyombo? Yeah! Papa. Wowe, papa kwini yoza ibyombo. Nose mutangajwe n'iki kuba nakoze ibyombo n'igitangaza se? Mama ari he? Umukozi ari he? Mama wanjye ku kazi. Wowe se? Wowe? Ariko si ibyo nta kibazo nisi. Ibyo nta kibazo uri koza ibyombo mufite umukozi mwishyura. Sikoze ibyombo ako si ko nawe ugireka rwose ugireka. Papa utangiye kuba inganzwa. Mama yagiye ku kazi wowe uranga. Hanyuma we kuki utari mu kazi? Umukozi ari he? It's okay. Kwine ko numva kuba nakoze ibyombo murumva ari ikibazo. Ni ikibazo ahubwo gikomeye. Igisubizo sabwo kirimo niki? Yegura. Igisubizo kiri he? Umukozi sundari. Pa umukozi ari. Umukozi we mama wanjye yaramwirukanye ntaho ari. Arabikora na mujye wazi ibyombo. Yirukanye umukozi niwe yagize umukozi ahangaha. Icyangwe ni papa. Nta Shyira hano mushyira ibi bintu ntabwo bikukwiriye pe. Oya. Pa ibi ni ibiki? Umuntu nkawe ngo birukanye umukozi mama yirukanye umukozi ngo usigara mu byombo wajya mu kazi. Sibyo? Utangiye kubinganzwa. Ese undi kuki utagiye ku kazi? Ibyombo. Ako se mwatuje muri mu biki? Ubu se usanze ari nk'umugabo mukorana agasanga ufite ibyombo n'ibyango none umuntu. Nose mwatuje muri mu biki? Umugabo wiyubashye nkawe hano hanze batinya n'abaturanyi baragutinya. None no usigaye ufata isahani cyangwa ukoza. Mureke twumve iki kibazo cyo kwishura ko ibyo koza ibyombo numva ntabwo ari ikibazo cyo kwishura nta kibazo kirimo. Twanarire ariko aho kujya bagusuzugure pa. Ariko se abakobwa babaye bate none hora mwakumvisha ibyo mbabwira. Papa ntabwo twabyumva. Kuba nasigara ku rugo ibintu nareka bikangirika tukicwa n'umuntu mu rugo ngo nuko ngo
umunuko hanyuma mama se ashinzwe cyangwa yagiye ku kazi nyine kuki atasigaye hano ahubwo ngo ujye ku kazi ugasigara mu byombo wasanga uri no guteka wowe uri no gukoropa n'ibintu byose ese undi ahantu ubuse wahakora cyangwa ubu niwe wakuye ariko se mwabaye mute noneho muri ari igitangaza kuba ngiye nakora isuku mu nzu cyangwa ahubwo si igitangaza cyoroheje ni igitangaza kirenze ubwonko bwacu twe nk'abana bawe papa nta soni umugabo wiyubashye aha hose baragutinyura atinyitse umugabo w'icyubahiro n'usigaye ahangaha woza ibyombo nuse mwabaye muti ubundi mama nakuriya mugore wawe ubundi ari hehe ibyo kuvuga ngo ngari mu kazi ntabwo akiri mama ubundi ni umugore wawe pasi cisha oya papa oya ako nibyo ubundi se ni mama ntabwo ari mama ndabizi neza ko atari mama wanyu sibyo ni mukaso turamwubaha turamukunda ariko reka mubwize ukuri reka mubwize ukuri papa azanye ibintu byo kugusuzugura akajya mu kazi ugasigara ahangaha ukoropa woza ibyombo papa ni umugore wawe ariko wamwirukana ntabwo twe twakomeza kubana nawe okay ndabizi ko ari mukaso ntabwo ari byo munyibutsa sibyo kandi ntabwo murabizi ko imyitwarire atari myiza ndabizi ko mubizi nabyo sibyo kinini no kuba akumuze muzo tubiganire oya ntabwo twinjira mu nzu banze tubwire impamvu wasigaye ahangaha woza ibyombo ntabwo turinjira miliyoni utumye woza ibyombo niwe utumye ku ishuri batwirukana niwe utumye ubundi pasi buretse mubwire ese pa buretse iby'akazi bimeze kutari mu kazi bo akazi kanjye karahagaze ariko nta nayo mpamvu mutakidusura kuri visite nyine muri waradutereranye ntabwo ari kubatererana akazi karahagaze muri no minsi kutubwira basi akazi karahagaze ariko ibibazo ndimo ndibyirukanka ngo ndeko byakemuka urumva ko nkunsanze mu rugo suko narimo gushakisha ubundi buryo bwo gukemura ikibazo kugira ngo tubashe kugira gute urabikemura guturi mu masahani gukemura ibibazo no kujya mu masahani ngani muze tujye mu nzu papa nawe twinjira none se murashaka gusubirayo oya banze tubwire impamvu wowe wafashe aya masahani urimo koza amasahani n'ibyangwe unatubwira impamvu y'ibyo byose nasigaye mu rugo mama wa mukaso yagiye ku ishuri sibyo nako yagiye ku kazi barabirukanye kubera yuko natanze amafaranga y'igice akazi kanjye karahagaze ariko nimonere uburyo nabikemura sibyo ntani muzi ntagaruke rero agume muri ako kazi yagiye umva nkubwire agume mu kazi ke ntabwo dushaka kujya kumubona ahangaha akumariye iki niba ataragufashije no kuba yatwishyura minirivare abakobwa banjye nabo noneho nta kundi mugomba kwihangana ndaje ngirukanyemo ndebe ukuntu mwasubira mu ishuri sibyo rwose inzugi zabaye nubwo rero izi nzugi zarangije gupfa kingawuze yewe urije ikinga witwicije umuyaga yewe mfunga umuryango inka yanjye y'ishyaka kuri pasi akoze sheri kweri nta soni nakoze iki yewe Fabiola nakoze iki wakoze iki reba ukuntu umeze ayiweze abo bana ko bari hano none se abo bana ko bari hano vakansi yaje akoze wabanza ugakingura umuryango ariko ari njyewe nawe nire muzamura igireyo aho kurusiganwa aratakwiye pasi kubiteshereye byagenze ahubwo uyu mugabo rero reka mbasi ahora yimiyoza ubundi se hariya ngo byagenze biti by'abana kuki bari ariko se pa ngaho nyumvira ahubwo se pasi maraho papa wabaye inganzwa bigeze aho ngaho oya mwihangane biraza gukemuka mwihangane urayumvira nshinzira
izo ni inganzwa sheri wabaye inganzwa ariko se ibintu wigira imbere y'abana wagiye mu cyumba ukajya kuryama yewe ndashaka kumenya ni iki cyatumye aba bana batari ku ishuri ariko si umugabo utagira akazi we yanabyimenya jeri ni ikihe kibazo hari ikintu mbonye mucece kubera iki aya meza asa gutya n'iyi nzu nawe nakubwiye ngo usigare ukoropa uburoze n'ibyo papa korope yesi byose nibyo ya ntuzi ko ari akazi agira yabuze amafaranga kaba ziribaza kugura umugabo nk'uyu yabura amafaranga ndafite ibikobwa bishyize mu barayengewe jeri ntakumva ibintu uvuga mu bana kwe muwe pasi muwe pasi ariko se ibyo bintu uvuga ni ibiki imbere y'abana ceceka nta jambo ufite papa nta mafaranga ugira ceceka papa mwihangane papa bigeze kuri uru rwego rwo kumva yuko badamu pasi ariko rero bana banjye reka mbabwire mwera kurira buriya ngewe nta n'ikosa nini na rimwe mfite ikosa rifite nyoko wagiye akabasiga yari kugeza gukira abana ibyo bintu koko ibishyize mvuze ubona ugeze koko ese mama wabo urumva atari umurezi reba abakobwa beza nk'abo ngabo bafite ikihe kibazo ariko sheri se papa wamujyanye mu cyumba akareka ku tujye n'ibyo kurya ibyo bivuze iki ibyo bintu bifasha icyo abantu swasi yewe mfite amaguru yanjye abiri akujyana muri ibyo mfite umutwe wanjye uri noromari ndijyana aha ni iwanjye yodi kwiceceka kwini urezwa n'iki kwini wowe wabaye iki kwini tuza papa yakora ibintu byose ko ntabwo yazana umumama wacu kwihangane reka mubwire sore kwihangane kwini wanjye sore urabona nawe nta soni kwe reba ukuntu buriza abana reba nk'ibintu nawe shasho ubundi si wagira undi mwana kwini kumva atari wanjye ikintu giteguye kwini wanjye mwese muceceke kwini wanjye ntabwo twishimiye kuba tuba tudafite mama sorry basi sorry ariko rero buriya reka mabwire dore uri umwunguzi wa mukobwa dore amarira baratuma muba batiniye kwe tuza ceceka kwini reka nagaye ndebera mugabo mwiza ariko basi ureba ukuntu usasuzugura ndebera akanaga kimwana papa niwe ugeze kuri uru rwego ihangane kwini papa uyu mugore yagutamitse ibiki koko buriya ukuntu abakobwa bo barishyana ubwo rero uzajya kuzanaho umunwa muremure kuburyo utabaye nka pasi nta kintu yigeze avuga ratakwira icecekere sibyo kwene mwiza reka bura nini sheri dore amafaranga kaki watetse cyangwa abana barabura ariko se wagiye kuryama ufite ikihe kibazo hano uko usaga ahangaha urabona utaduteza ibibazo moi je suis la terre là-bas ici ubu uko usaga ahangaha urabona utaduteza ibibazo wagiye mu cyumba ukajya kuryama rehanganire n'abakobwa bawe ariko se ni iki koko ariko ni iki mwana yanjye uyu mugore nahanga ugeze ntabwo uzi iki jeri wo kumutwara gutya imbere y'abana ntabwo uzi iki urabaha uruhe rugero kuri maravu sori sheri ngaho mfata basi amafaranga sheri reka nawe ntabwo mu nyumva reka kandi urakubitaga ahangaha wagiye mu cyumba ukajya kuryama yewe
ngende icyamamarisha nk'ubutse amahanga gusa binikira ayo mafaranga yazanye hano zana hano ayo mafaranga zana hano zana se ayese se papa bamwihora ugura umuro gukira n'uduhumbi dutanu tugucumuze uzaye amafaranga ahantu wowe yavuye ahari hose ariko ntabwo yarusha agaciro papa uri igicuce mbesirete twa krokodile manyanga rata sheri ati nakugira gute yegera sheri nakugira gute minervare y'abana buriya nicyo cyabiri Vita n'ayandi nguyu mufuka uruzuye fata basi ujye kubagurira amata erega bana matama yamwe ijyana amafaranga yawe nyamara muriyemera kandi murashoboye ye nabi ngajya kuryama twabikemuye ariko si mu mugore mu bikira tugende nyura hangaho ntawuya tunyura hangaho ndi kuryama yenda kugura ariko si binikira urakwita hangaha tetwa ndijyana ngiye wizawe n'uruti kwe ese uzanye nande uzanye nande n'umugabo nkunda umugabo ugirize gute nkunda ni bogari gusa ni ikikoko wayanze mwihangane mwekurire murizwa n'iki ariko akuba mwihangane okay kweni bone nuwe kandi yinze sibyo bone nuwe my love kandi ufite umugabo ukuzanye ngo ukunda uriya ntugura imbwa nyine ari ukura imbwa yanjye urimbwa ende tuwa urimbwa ariko si binikira tugende ujye kuryama tugende nyura hangaha umva ntabwo njyamutanguye muri mureta tugende nyine zikuramo mu cyuma kuriramo hangaha urazikuramo ndazikuramo nyine tugende mu cyumba nkuriramo feri papa n'inkweto n'umugabo wanjye kandi nkunda papa kandi ari imbwa mbebe tugende kuri my love bye bonne nuit tugende ujye kuryama je t'aime tugende rero ujye kuryama ma fille je t'aime mwihangane sibyo ibyo mubonye nyine niko yasigaye ameze muri iyo minsi yasigaye ataha yasinze ariko si uvuye mu buryo uje gukora iki waryama subira kuryama sha mana yanjye nitwuranisha shaho nese ko batanagutekeye n'ibisosi basi ubihutaguze ndetse uyinikira ukabwira umukozi sikubizana umukozi ntikira jya rero mu gikoni ujya kubiteka njyewe urabizi sinakinjiramo ngo njye guteka ndi umunebwe reka nze mbwire wa mugabo azabiteke yegora turi kuvuga umuntu wajya kubiteka wamubwiye ubundi akaza agateka reka mubwire Fabio iyo umugabo adafite akazi umugabo akaba atinjiza n'igiceri cy'ijana reka nanibwa mana yikize ndengereye ute none se ko kera kiyafite yayamaga hari kera nyine none se niba yarayagwereza icyo gihe ubu ngubu ari kuyagwereza ahubwo ujya unamuraza n'inyuma ku gikuta nyine niko bigomba kugenda ibyo uvuga umwanya niyo ntambuko yanjye kubera ko maze kumuhaga ngeza aha
ariko uzi kugira ngo nihiringe nshaka ayo mafaranga nindangiza nkanateka akambwira ngo ibiryo sibyo ashaka kurya nabimumena mu maso njye nta kindi nakora guhita mbifata mu isororo uko bimeze akibivuga ngo ntabwo yabirya ntabwo ari byo njyewe nshaka kurya nahita nterera isororo nkayimwubikaho hari aho ugera nyine nkihangana kubera yuko ari aho twabanye neza ariko wihangana uti niba uhaguruka hano mu rugo ukajya mu kazi ikintu cyose kibarizwa hano muri uru rugo kiri ku mutwe wawe ni wowe ubwawe uri kukishakamo umugabo aririrwa yicaye ari aho ngaho nta n'igiceri cy'ijana ari kwinjiza abana batashye ngo bakeneye minerivare mu gitondo nyine urumva natashye sinzi n'ibyabaye nijoro natashye ngo nasinze naborewe mu gitondo nkangutse arabinganiriza umugabo ndetse n'amafaranga afite ko abana babirukanye ku ishuri ye abikubwira iyo umubwira ati se wowe wirirwa hano mu rugo uhakora iki wowe wayabahaye kuzi ko Fabi wigize ko kigira umutima wa kimuntu nawe sheri nabaye inyamaswa wamusubije ikize namurebye mbura icyo mubwira ayo mafaranga azatangwa nande birandeba se njye narabyaye ntabwo bindeba icyambere kimwe ubizi kuri ya mugabo yabyaye hanze arangije akuzanira abo bana ngo nyina yarapfuye nta nyina bagira nta kazi afite ngo byibura ngo ajye gukora abashakire nk'abana yabyaye mu rugo wowe ubwawe ni wowe ufite akazi wenyine ni wowe winjiza n'amafaranga ubonye ujya kwishyurira bariya abana biwe yabyaye hanze ariko reka nkubwire uzi amafaranga yanjye ukuntu aba yamvunye reka wihangaye gatiya wanjye kandi urabizi ko nantuye ugiye kumbwira se kutazayatanga ngewe Fabiola baranyibagiwe yego wawe ngo ipase oya nta pasi nshaka kuko ntabwo ndanywa inzoga kandi nanjye kukugurira ngurira nyine akazi ahubwo reka nkubwire wakinze wagakwiriye kuba ntabwo ngewe nk'inzoga ngo ahubwo uranywa iki njye ntabwo nakubwiye ko ntanywa inzoga we warumbwiye ngo umpereze pasi sibyo ndakubwira ati ntabwo ngewe iyo pasi nayemera ntaranywa ntarasoma ku gacupa banza utumize ka primus basi primus none se ndanywa iki kindi kitari byeri uraciriritse umugore nkawe unywa primus nshaka nk'iki wayi oya primus buriya niyo nywa nyine nkajyamo neza ewane niyo pasi nahita nyemera ko iyo pasi nahita nyemera ko kanya nta nubwo nazuyazi nubwo uri muzima wayemera ntabwo nayemera nifitiye icyaka reka nze mpamagare kuri botike numva ko bayikuzanira sheri ntabwo wakicara ufite inyota sha ni ukuri pe bahamagare ufite inyota ariko rero hagati aho sha Fabio ufite ibibazo pe njye ntabwo nabana n'umugabo utagira akazi mu rugo ngo mutunge mpere ku iki kintu cyose ese yari gushaka agacupa arakubwira ukakagura hala kazu wiriwe ufite primusi nyoherezaho nk'ebyiri zirahari cyangwa ngo yito nabanza zane ebyiri zikonje sawa ndi mu rugo nyine ndahita nyagwa amafaranga nibyo nari ndi kukubwira nawe iyo ashaka agacupa arakubwira ati mperezaga amafaranga njye kugura agacupa yabimbwiraga mbere ariko asigaye abona ko nta bintu by'imikino ngifitanye nawe rekana nawe gusa amasikini ya mungu arigiye mugirira impuhwe impuhwe z'iki hako warasaze fone yanjye njye kuyireba ndaje niba umpamagaye birebe burya abagore b'imitima baracyabaho kweri pasi ibiryo usanga bimeze bite biraryoshye rero pa ninde sunyaje message usanga ari umusheri wawe
shana nubwo ari tubona ibyo ku mboga ese rero urabona ntabwo tukiga amashuri yarahagaze kubera ko akazi ka papa kahagaze rero urumva ntabwo twakomeza kwicara hano nuriya mubyeyi ameze kuriya karishye kuriya udafatanya na papa mu gihe papa akeneye ngo bashyire hamwe nyine ashake uburyo ki bombi barwana ishyaka ry'uko twasubira ku ishuri rero hano ntabwo twaguma hano tugiye hari ikintu nari natekereje sinzi uko cyumva mu byo byose watekereza ko ni rero ikintu cya mbere cy'ibanze cyanaturaza inshinga twatekereza icya mbere ese twakora iki kugira ngo papa asubire mu kazi cyo yongera agaruke ku murongo rero pasi reka nkwereke ibyo bintu nabitekerejeho ariko se pasi papa twamusubiza mu kazi twe turabaye byibura yaba yarasevinze buri muntu yaramusevingiye amafaranga kuri konte ye twavuga tuti ntacyo reka dufate iyo sevingi tuyimwasubire mu kazi ariko se pasi turabigenza gute ahubwo byari ikindi gitekerezo nawe ntabwo twashaka akazi pasi abantu bose bafite akazi nuko bize bakarangiza tukemera tugakora twashaka tukanakoropa tukagira iki tugaharanira ko nta muntu uzadusuzugura sibyo icyo kintu nidushaka tuzakora ikiyedi tutitaye ku izina papa afite tutitaye ku kigo kuko ubuzima burahinduka uyu munsi bigenda neza ejo bikagenda nabi sibyo ntekereza ko nta muntu watugaye kandi n'abazaduseka bazaduseka ntabwo isi isakaye nabo byababaho nsigaye nicara mwumva mu bitekerezo byanjye ntibiri hamwe mba ntekereza ibintu byinshi kandi nta n'ubushobozi bw'ibyo ntekereza mbifitiye nkagutekereza wowe murumuna wanjye urumva ariko ku ibyo nanone ntabwo bihagije ikindi kintu rero ugomba gutekerezaho ni iki twakora kugira ngo uriya mugore agabanye amakara cyamucecekesha akatuza akareka gufata papa nk'ikizi nk'umuntu utarigeze igira icyo amumarira mu buzima bwe nk'umuntu udafite ikintu amaze undi muri ubu buzima tugashaka ikintu twakora uriya mugore agatuza pasi rero kamubwire nta kindi kintu cyatuma uriya mudamu atuza urabona afite amarere menshi sibyo twari turi njya ngibyo dusohora mu nzu none se wagira ngo sinzi ibintu yahaye papa none se papa nawe ko agendera munsi y'ibirenge bye ibintu byose amubwira mbese nicishwa wamenya yaramuhaye ibiki rero ikintu twakora ni uko twahaguruka tugashaka akazi tugashaka uburyo ki nyine twibeshaho kuko n'ubundi rega nubwo turi muri uru rugo pasi dusa nkaho twibeshejeho none se ubona twitaye ubona akeneye no kumenya ko twariye cyangwa hari ibiryo subizi ko turya ari uko nakoze uko nshoboye kugira ngo nyine tubone ifunguro ese ubundi reka nkubaze kwe nani wajya no kukubaza nta muhungu wawe wa wundi wo mu diaspora mumaze iminsi muvugana arabizi ko wavuye mu ishuri cyangwa arabizi ko tutakiga shaka se rero buriya iyo ukundana n'umuntu nyine hari ibintu by'ingenzi uba ugomba kumubwira nawe yaba afite umutima wa kimuntu sibyo akavuga ati oke wenda mu byo mbwiye nzakemuramo kimwe cyangwa se bibiri ariko ndacyategereje narabimubwiye byose mubwira ukuntu ibintu bimeze arambwira ati oke ubwo rero umva ndacyategereje nuko papa atakikora narabimubwiye byose kuko urumva azi ko azaguhereza amafaranga ntabwo yaba ari amafaranga azatuma ibintu byose birangira ko yo kudufasha byiwe nose pasi wibwira ko amafaranga mba nayahesheje gutya iki kuri iyo mbwira ngo urashaka kujya ahantu ntuguhate iki wibwira ko nyakura subiza ko twirirwa nangaha hari ahantu njya niwe uyama rero urumva aragerageza kandi iyo ubwiye umuntu ikibazo cyawe cyangwa se ibibazo byawe ntabwo mpushinga kugufasha wamureka kuba yabimenya urumva nyine agashaka icyo akora nawe nk'umuntu mukuru
rero ntabwo wakomeza kumwibutsa cyangwa se usa nkaho ngo mfasha. ndabyumva kwirera ngiye kwigira no mu cyumba ndabona utariye yenda waje gusa ese neza nanibaza kuko bizarangira cyane. Papa Sali ndamuragira ndamuragira ko mwana wasetsa ntabwo uragira mu papa ntabwo byo navuze ahubwo se ari hehe ushaka kumenya mu papa wacu isugu ibyo birasekeje urabona turimo turaseka nanjye ndakubajije ngo ndi umushumba w'umuragira ndi umuzamu w'umurinda ndi bodyguard y'umurinda ku buryo umuhagarara hejuru ukanshinga hejuru mbaza so hanari siba ni igitambambuga uri umugore we ariko nawe uri umukobwa we kandi ufite uburenganzira bwo kumenya aho ari se mama mwaritse ku byo kamuvuga nawe mama papa ari Hello. Reka nze muvugishe numve. Ibo uhagaze aho iminota mike. Mama papa ari he? Waretse kunshingaho wandaya we. Ntabwo ibyo navuze wabyumvishije. Mbaye indaya. Ubaye indaya nyine. Njye nabwo atari cukuma by'utaha. Mushinga wose iki? Mushinge. Nari bwavana utazana ngiye. Nakubwira usinde umurinzi waso. Nanjye ntabwo ndi indaya nkuko wabimbwiye. None urashaka wiki? Njye ndi kukubaza hano papa ari. Naho nzi. Uri umugore we gahunda ze zose ubuzizi. Dore ko wamugize nk'intuza ubu ngubu wasanga wanamutoromesheje. So wamugize umukozi ahangaha. Wagize umugisha kuba ahubwo atari wowe wirirwa umbera umucakara. Mitamuso. What? Wagize umugisha kuba atari wowe wabaye umucakara wanjye mitamuso. Ni igitambo ariko wamutanzemo. Cyari cyo cyose. Cyo kugira ngo abe umucakara wawe. Cyari cyo cyose. Mama. Sindi nyoko sinakubyara. Ntongere no kumpamagara nyoko. Sinakubyara. Okay, step mother. Nabyo simbishaka mpamagara n'izina Fabio. Okay Fabio. Fabiola. Papa ari basi. Tubwira turamushaka cyane. Naho nzi. Fabio. Mutorome mujye kumuhiga. Akubwira kuvuga gutyo ko umuntu aba yakwihoreye. Uyoboye ko hano ari iwacu waje wadusanga. Ngaho gira icyo ukora mwana. Wicaye mu mitungo ya papa na mama. Urashika twakubaza na papa ari ugashaka kwiruga udukanga. Ngo imiki? Imitungo ya mama na data bavunikiye. Urimo urarya imitsi ya mama nubwo atakiriho na papa. Bavunikiye wandikaza no gutanga amategeko ahangaha mu rugo rutari urwawe. Shadisi ujya muraba nayo. Nari nzi ko muri ibikobwa bishinguye mufite ariko n'ubwonko bwanyu bushinguye kumbi buraciriritse bigeze. Nta makuru mufite. Aya makuru. Reka ya mitungo ya nyoko naso ntago bikiri ibyanyu. Narangije kubihinduza. Ngo iki? Yo umugore w'umwegakazi. Narabirangije cyo. Yo disi murababaje. Muteye n'agahinda. None se mama. Ntabwo ndi nyoko sheri. Fabio. Ndakumva mama mukobwa ni. Nsa no nagara hacu. None se mama. Ntabwo ndi nyoko ariko. So basi nabwo twara ko tukuba tukakwita mama. Narabaye yasabye se ngo munyuba. Hano uyu n'umwe nigeze nsaba icyubahiro cyariko. Nasema no ku Fabio.
ibintu byose byacu wabyanditseho. ntabwo yabikora no kugira ngo rero mbereke ko ibyo mvuga ari ukuri. ntabwo babikora. Ese muranyitiranya kugira ngo noneho mbabwize ukuri noneho byeruye. Nuko kugeza iyi saha n'uyu munota kubera umujinya kwina nteye n'amagambo ahagaze hejuru akambwira nawe muri umunawe buri wese nazinga akitwa ki ansohokere. Mama Fabio ngo musohokere mu nzu musanga yise yagiye mutorome nk'uko yatorome. ngaho mbuze turasohoka tugiye he? Urumva twajyaye ni hano. Papa waramutoromesheje natwe twirukanye mu rugo. Ndabirukanye kandi ndi kuvuga neza aho mujya nihandeba ndimo ndababwira neza mbasekera nindakara. Oya none se ubukoko uze papa Jacques asanga tutahari. Nababwiye ngo musohokere mujya mwajya kuraya mwajya mu kiraro mwajya hibyo nta na kimwe bindebaho. Papa dusanga wumva baramutoromesheje. Basi Fabio nunkoreho Fabio basi tubaye tugumanga tuzemera kuba abakozi bawe sibyo? nta mukozi nshaka sheri. Basi nose mama turabahe nose ngo turajya basi ntabwo tuzongera ntabwo nzongera mbabarira ntabwo yongera mubabarira nanjye ntabwo nongera. Basi tubabarire sura twirukana tujye koko sibyo tubabare nuko nitwongera basi mwambabariye ntaraza nimunkoreho mama tubabarira mama ndavuze ngo musohokere mu nzu. mama tubabarira nonse turajya muri iri joro koko mama buri aho nindakara mama nga basi igire mu weza kuri nindakara. mama wagize imwe basi uri umugore ajya gushaka umugabo ukungana uko se ntiwaba umugore. mama nasara mushaka muri iri joro nonse umugabo ndahita mubona mite mushaka mwaretse kuntera isese mama atabe ngamba ngende nyoko mwaretse kuntera iseseme nta bwenge mufite. basi tubabare nose mama ubwenge dufite ko gutuye tubukoresheje ijoro tubona ahantu tuba. ntabwo bindi basi tubabare tuzagende ejo mama watubabariye koko. Basi niba nanavuze nabo mbabare ndakwinginze buri kuri kunyita ngo mama ndi kumva ibishorobwa bizamuka mu mutwe. Fabio ngabasi nabyaye sindi nyoko sinzigera mba na nyoko. Fabio watubabariye tubabarire tubabarire sohoka vuba sohoka marere musohokere. Sibona wafunguye se? Karibu. Welcome. Yeah. No? No more. mama mama biti sumuriro afite Afite umuriro mwinshi cyane n'akabije Hamwe muri skarwaye. ntabwo byashoboka. No mama ni queen mama bite ko numva uri kwaka umuriro mwinshi cyane. Use tumujyane kwa muganga se? Umuntu rero byari byose ntago ameze neza. Mama Should I have a seat? Mama Kamema ego kama ma sinawagira aho ngaho. Chérie
Madamu wanjye nakubwiraga. You told me. Wima, Uraho. ngamusuze mama. Nari nkuzaniye umukwe wawe. Akabaye mbahobera. Ndetse ariko ibyo byose ntabwo imico gisinga kugira ngo mwanyumva. Ariko mbere yuko tujya muri ibyo mukarugukira. Nakifuje kuba muri uyu muryango nisanga kandi nsanga mufite amagara mazima kugira ngo tubashe kwisanzurana tumenyane kurushaho dusangire twishimire ubuzima akarusho ko nifuza kuba member w'uyu muryango nk'uko yabivuze rero Queen ni umukunzi wanjye gusa nituva kwa muganga ndaza kubibwira neza kurushaho Nabikunze cyane. Arabatotije. Ndabasaba imbabazi. Ntabwo nigeze menya igisobanuro cy'umuryango. Ariko ubu buri kintu cyose ndakizi. Umuhungu wanjye. Yego. Umukwe wanjye. Yes. Ukuri njye ntabwo nigeze nk'umubyeyi mwiza. Nta n'icyo nakoze pe. nta n'icyo Nsaba abana nabahaye uburibwe. waranatwirukanye ari nijoro. Kako ndabizi Pasi please reka twumve umubyeyi pasi ndabizi. utwima ibyo kurya mama nakora mwenge ngita Fabiola. Yego. anybody can change no Ndicuza mwana wanjye. Reka vuga ikiri ku mutima. yego Nibwo agomba kubaho. yego mama Buri kimwe cyose naragisobanukiwe. Ubuzima ni ubusa. Ubusa se nawe wabimenya. Nawe wabimenya ko ubuzima ari ubusa. Mwana wanjye ndabyumva. Kandi ndagusaba imbabazi. please keep quiet Queen mwamikazi mukobwa mwiza. Jose, Imana iguhaye umugore mwiza. amen Mwana wihangana. Ko ukomeye. do not cry babe Ndagusabye. don't Ndagusabye pe. Ibyo namukoreye uzabimukorere. Arukundo rw'ababyeyi abonye. Mama we yapfuye ari muto. Papa we naramwangaje. N'icyo ngicyo noneho agiza mama. Papa si wenyine natwe uratwangaza. Si papa gusa. Yaba ari papa gusa wenyine basi. Twebwe ukature kutadusohoye nk'ibi. ibyo byararangiye kandi ibihe byahise icyo dushima Imana nuko iminsi yo kujijwa Imana yayirengagije ariko iyo umuntu amaze kumenya ukuri ashobora guhitamo agahindura icyerekezo as we did we've chosen the road Aramon niba twarahindutse tugafata icyemezo cy'icyerekezo cy'ubuzima bwacu ndetse n'urukundo rwacu niko n'ingwe yahinduka basi rero ntukamere gutyo umwumve umwakire sibyo Nako bafeho nuko utabizi. yes ibyo ni byabaye kandi biri muri past reka ahubwo tumufashe tumuvuze akire murebe ko koko yisubiyeho sibyo Queen Sheri nibyo ariko Queen Sede na Pasi wamwumva. Pasi mama yaratwangaje. Mbega twaraye muri borudire dufite inzu nziza dufite ibintu byose.
mama watwicishije inzara kuva tukiri abana, imitungo yacu yiyandika, utugirira nabi urabizi, utubwira ngo tujye kwigurisha. tunamwaka ijoro rimwe ryonyine aranga twirukana mu ijoro. Mama ariko byararangiye. Mubabarira abantu ibyaha byabo nk'uko namwe mubabarirwa, sibyo? Ukeneye tumujyane kwa muganga. Mama No? Mama Reka tukujyane kwa muganga, mama sibyo? nga tujye kwa muganga. Ntabwo ibyo mubimubaza. Tumujyane kwa muganga. Please. mama nga reka mama nga reka tujye kwa muganga. Turakwinjiza reka tukujyane kwa muganga. Oya, please, let's go. Oya mama nakubabariye. Mama nakubabariye. Mama Mama Queen. Mama Queen, you just call the police. Hamagara polisi abari hazana ambulance, please. Mama Double 1 2, I think, right? Mama Hello?